ikaze mu kiganiro ukunze gukurikira ibiganiro byanjye hano kuri Kaki TV. Tubagezaho ibiganiro nk'ibisanzwe bijya muri Kaki. Gusa mbanje gusohoza inshuti za Kaki TV. Mwese mukurikirane ibiganiro byanjye hano. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu bitanu byagufasha kubona umukunzi ugukunda by'ukuri. Abantu benshi baramwibaza, mbese koko umuntu yabona umuntu umukunda by'ukuri? Urukundo si agahato, icyo cyo ugomba kubanza kukimenya. Si icyo baguhatira kujyamo ku ngufu. Ibi rero ntibyakubuza gushaka umukunzi wujuje neza ibyo umukeneyeho. Birashoboka cyane ko uzamubona. Gusa kubona umuntu uzakuba ahande akakurwanirira aho unaniwe, ndetse akagufasha kubaho ubuzima bw'ibyishimo bugufasha kugera ku ntego zawe, hari icyo wowe ubwawe mbere na mbere bibanza kugusaba. Tugiye kurebera hamwe ingingo eshanu zishobora z'ibyo bintu bigusaba kugira ngo ubone uwo mukunzi. Ingingo ya mbere, umunyakuri. Tugiye gusobanukirwa iyo ngingo kuba umunyakuri bishatse kuvuga iki. Kugira ngo ubone umukunzi ugukunda by'ukuri, ugomba kubanza kwigiramo ukuri muri wowe ubwawe. Niba wifuza kubona umuntu waguhoza amarira warize, wakwitaho mu gihe wagize impamvu runaka, ugomba kubanza kwiyumvisha uko nawe ugomba kwita kuri uwo mukunzi wabonye, ndetse wowe ukabikora mbere ye. Mbere y'uko wajya kubikora, wowe ubwawe banza ubikore. Ba uwo uri we wishaka kwigira uwo utari we, ugaragaze ko urenze cyangwa utarenze, cyangwa ugaragaze ko uciriritse kandi udaciriritse, wowe ubwawe banza ube uri we. Nyuma nibwo uzabona umukunzi nawe akwegurira umutima we wose nta buryarya, kubera nawe, kubera ko nawe utarimo kumuryarya. Ese ushimishwa n'iki? Ese wifuza iki mu buzima bwawe? Birashoboka ko waba warisanze mu gatego ko guharanira gushimisha abandi. Ibi twese bijya bitubaho mu buzima, ukora ibyo ubona abandi benshi bakora cyangwa ibiri rusange, kugira ngo wihuze na sosiyete urimo. Mu gihe ufashe ibikuranga wowe ubwawe ukabyihishamo kugira ngo ushimishe abakureba, ibyo byatuma nawe ubona umukunzi nawe wihisha mu bandi, utagaragaza by'ukuri uwo ari we. Rero icyo nagusaba, ni ngombwa ko wagiramo ukuri ukaba uri we, kugira ngo ube wabona umukunzi ugukunda uko umeze, kandi nawe ukamukundi uko ameze. Tugiye gukomeza turebera hamwe ingingo ya kabiri. Ingingo ya kabiri yo iravuga ngo igaragaze ukuri. Ibi bishatse kuvuga ngo nundi tutagiye kuri mu ngingo ya mbere, ni nko kuba umunyamakuri mu byo twabonye mu ngingo ya mbere. Mu busanzwe ugira inshuti kubera ibyo muhuriyeho runaka, mbese mufite imico n'imyitwarire n'intego bifite aho bihuriye. Ibi byerekana ko urukundo rutarimo guhuza aba ari urwo kubeshya. Hari uko utekereza umukunzi mwabana uko azaba ameze, nibyo uzaba ukora. Urashaka umukunzi wambara neza, uha agaciro abandi, uzakwitaho? Banza wowe ubwawe urebe niba ibi ubikora. Ubwo niho muzahurira aho ubikorera. Urashaka kumarana iminsi yawe n'umukunzi wita ku mubiri we awubaka neza? Kora mucaka kandi ufungerase ujye muri gym nawe. Ese ushaka umuntu buri gihe uhorana amahoro muri we, ibyishimo, intego nziza ndetse n'ubunyangamugayo? Urumva neza icyo ugomba nawe gukora hano. Kuva nawe kuba inyangamugayo, ukaba umunyakuri nyine nk'ibisanzwe nk'uko twagumye kubivuga. Ingingo ya gatatu ari nayo ingingo ikomeye cyane, gira icyizere. Abantu benshi tujya tunanirwa kwigirira icyizere. Igirira icyizere, gira imyanzuro ufata kandi ukoresheje ubushobozi bwawe kugira ngo ukure ukurure umukunzi ukeneye mu buzima bwawe. Nubu umunyakuri wigaragaza uko uri by'ukuri, icyizere cyawe kizamurika ku bakubona bose bakumenye ukuri. Ibi bizatuma wigarurira umutima w'umuntu uzagukunda, agukundiye ukuteye. Iyumvemo iki cyizere, umenya neza uwo uri we wese, kandi wigaragaza uko uteye, utabeshye rubanda.
umenye ko umukunzi ugukunda by'ukuri ni iby'agaciro kuba umufite, ariko sitegeko kumugira aka kanya ubitekereje. Wowe ubwawe wenyine urihagije. Tuzi ushaka umukunzi udahubutse. Ingingo ya kane, funguka. Nituvuga gufunguka utumva nko gufungura urugi, turavuga gufunguka muri wowe. Niba ukeneye umuntu mushya mu buzima bwawe, ugomba kuba nawe wifuza guhura n'abantu ndetse ukabereka ko ubitayeho. Ibi nibyo tuvuga byo gufunguka, kwita ku bantu, kubaganiriza. Niba uri nko mu modoka ukumva umuntu aravuze, fata iya mbere mu kugira icyo uvuga nawe. Nubwo uwo muntu yaba atari wa wundi utekereza ko ari we wujuje ibyo ukeneye ku mukunzi wawe, wowe gerageza witoze gufunguka ndetse wikuremo kwitinya, gukomeza wikuramo ubuntu bw'ubwoba, ugenda witoza kuvugana n'abantu bakuri hafi aho uri. Byagufasha kuzabona umukunzi w'ibihe byose kandi wujuje bya bindi ukeneye. Ibyo kujyaho nuvuge ugahora wibomboritse, ibyo bishobora gutuma uwo mwari buhure mukavugana nawe ubwe utamubonye, kandi wasanga ari we wari umukunzi wawe. Ikintu cya gatanu ari nacyo cya nyuma tugiye kurebera hamwe muri rusange, hora n'ibyishimo. Birashoboka ko ibanga rikomeye ryatuma ugira umukunzi ugukunda by'ukuri ari ibyishimo. Buri wese aba yifuza kuba hafi y'abantu bishimye. Ibyishimo ni rukuruza ubundi, nk'uko dusanzwe tubizi. Iyo wishimye akenshi ukunze kubona abandi bantu batari banishimye nabo ubwabo bishimye. Takaza igihe cyawe kinini wita kandi ukora ibintu bituma uba wishimye, nibwo abazakubona bazakubonana bya byishimo, bazumva banezezwa no kuba iruhande rwawe, kuko ari ko babona nabo ibyishimo. Urumva ko iteka iyo uhorana ibyishimo hari benshi ukurura kugira ngo nabo bishime. Ndabashimiye rero, mugire ibihe byiza. Niba hari ikindi ushaka ko tuzavugaho ubutaha, ujye muri comment unyandikire, maze ubundi bwo nacyo tuzakibabwireho. Njye narijye musikaki, iyi ni Kakitivu. Mugire ibihe byiza, ndabakunda.